Sinamana yanjye koko n'umuvandimwe nari Nize nawe aranengushye ariko koko sinigira imyiturano umugabo mbere mubi noneho n'umuvandimwe nari ngana nawe akaba nkarabye bigeza si uko ko nacumuye ikimana mama ndumva bindenza aho bigeze suko ko kuriki ariko uriya mugabo reka nze duhangane mfite itegeko rigomba kundengera ndarusubiramo cyangwa bikunda hasi hejuru ko se mama Bera ubu ngubu ko waje hano urumva bizagenda bite aha ngaha nanjye mbafite ibibazo byinshi cyane byinshi pe mfite umuryango munini urabizi ntago nakwakira ko uguma aha ngaha rwose biramvuna umugabo wanjye rero nabibona nabi igihe cyose aje buri gihe aranyurira ngo ariko se ngo murumuna wawe ngo nta rugo afite ngo ibiki n'ibiki ngo gihe ntago nabyihanganira kandi koko nibyo kuko dufite abantu benshi muri uru rugo urumva rero ntago numva ashaka kuguma aha ngaha ubundi wapfuye iki n'umugabo wawe ibyo mwapfuye byose nako ntibindeba ugomba kuguma mu rugo niko zubakwa natwe twese duhura n'ibibazo byinshi cyane mu rugo rwacu ariko tukihangana tukagumamo tugakomereramo ugahangana nabyo ntabwo ngiye numva ari byo rwose ndumva ngiye bimbabaje none se mwana mama ko nari nzi ko ari we nari impungiyeho ko nari nzi ko ari we nari nganye n'umuvandimwe cyangwa n'umubyeyi wumbereye hafi na mukuru wanjye none nawe nkambona urimo kuntera utwatsi uragira ngo noneho nzigamwe nziganisha oya nimba ubishoboye ujye kwa mama wawe uramufite ngiye ntago nabishobora nuko mbwiye ntago nabishobora rwose nuko mbwiye none se jya mu mategeko urege umugabo wawe muburane birangire ariko ngiye ntago nabirangije aha cyukona narumiwe koko siko babivuze koko nk'ukuri Kigali si ikigo oya mwana wa mareka nawe narinje ngana nawe naje ngana nka mukuru wanjye ngira ngo uramfasha ngira ngo uramfasha untera ingabo mu bitugu none koko urifasha nawe urankarabye inteye ivu use koko mbaye wande umva nkubwira ntabwo nkwanga kuko uri umuvandimwe wanjye ariko ibibazo mfite nawe urabizi ikindi umugabo wanjye ntago ashaka abantu tuvukana hano ntago abashaka ubwo rero waba ugiye kuneza ibibazo rwose ndakwinginze ntunyumve nabi ahubwo wowe ushaka ikindi gisubizo reka nkubwire uri mukuru wanjye reka ngo hanure umugabo utagukundira abavandimwe umugabo utagukundira umuryango nta mugabo nawe none se uzabaho uri nyakamwe nese umva nkubwire uragira ngo se nanjye mpaguruke mu rugo njye nyine icyo umugabo ashaka uragikora genda witekerezeho wishakire igisubizo ubwo uraza umbwira uko wabitekereje ndora n'umwana w'umunyarwanda mbe niturije urumva umpaye ihurizo umpaye ikintu kigo cyo gutekerezaho ariko ndumva bindenze pe nta kundi twabitekereza umuntu wese uzugana nk'umuvandimwe aragufata nawe umugabo washatse urushaka rukakubera ihurizo ubu se koko ndagana he sinamana yanjye koko n'umuvandimwe nari Nize nawe aranengushye ariko koko sinigira imyiturano umugabo mbere mubi
noneho n'umuvandimwe narinje ngana nawe akaba nkarabye bigeza si uko ko nacumuye ikimana. Mama ndumva bindenza aho bigeze. Ariko uriya mugabo reka nze duhangane, mfite itegeko rigomba kundengera, ndarusubiramo cyangwa bikunda hasi hejuru. Be warumeze ute sahandi? Be okay. Kabisa. Shanje ntabwo meze neza. Bimeze bite? Sha mva. Wa mugabo dufitanye ibibazo. Twagiranye ibibazo nyine ariko ndi kugenda mugarura neza ndebe ko bebe ntabwo yuko bigiye gupfa. Aho yahumura nawe. Naraye nabirose. Urumva? Urabona meze neza, meze narose turi ahantu mu kizo cyiza. Urumva? Dufite imodoka 3 zamuka atandukanye. Sure. Yego iki bipfiye nono. Ariko hagati aho hano harahumura. Nibiki wateye? Sha no ibintu nyene ni bisanzwe. So nawe kaguze ryari umuntu. Sha asubura ni imitungo iraha yose koko. Hari ibintu byinshi. Sha amafaranga yarahaye. No kukira gisaza tugiye kube. Mana yanjye. Mfite ubwoba. Washuje gute? Bro, bimeze bite? Uzutanavuze. Uzudahamagaye n'umuntu kuri telefone. Nkagiye mugire discipline. So ni musaza wanjye kwa mama wacu. Urana tudasa. Kuva banyuse kuva ryari wanyu mubyara barabo. Asa ni ngombwa ko no kumbaza. Ntabakubaza. Nduri cyo kumbaza ngo uyu ninde ushinzwe kumenya abagenda hano. Ko numva uri kunyihinura wari byagenze bite? Enjo. Ko nimukafe urajura nusuko manze sugize iki? Ariko gukomanga ukagira ngo uyinjire wawe. Gukomanga nagwa nyumvise. Oya. Wanyumvise nagwa nyumvise. Nago nakumvishije. Nuko rero ubwo wari ubuze. Abantu bameze gutyo mu muzi we umva. Umva wese. Umusimbo wose. Umva nkubwire rero. Urumva ibyo kuza utunga abantu intoki abantu usanze aha ngaha ntago ari byiza. Kandi umbwiye kare musaza wawe. Ni musaza wanjye kwa mama wacu. Cyane mubyara wawe. Asubundi birakureba. Ngo nde? We umva. Enjo. Komeruko yubaha abantu mwamenye ibyo. Nenzerereze zaho hose. Inzererezi iragaragara. Bro, uri inzererezi. Mbaye inzererezi. Biragusa rwose. Umva rero mbabwire. Mbaye inzererezi njyewe. Nusubundi uri igicya ni gute umuntu muzimaza. Yinjira nkaho yinjiriwe. Nose gahunda twari dufitanyije bundi nagirangiye. Yari yarangiye. Na gahunda nayifitanye nawe. Jo bundi waneje umugabo yaragiye kunyirukana nta n'isoni. Bireke ngegera. Sibyo? Urimo aratwicira ikiganiro, sibyo? Asanze turi muri mode nziza. Kandi wambona? Wambona? Wowe nk'umuntu wanjye ngonganira mu rugo rwanjye. Kandi wambona? Wanguriye umugana we ngiye. Kandi nitongana mu rugo rwanjye cyamba sohore. Bibi, kino kintu nyukubite ukibireba. Mana namenye. Wabasha. Nabonye bamenyana. We njye nakwica urumva. Aba ni abantu bundi wo kumenyana nabo. Ego komana yanjye. Muzika yanjye wabimenyereje. Siko ntazi kuziranye n'imbobo nkizi. Munsokere mu nzu. Uziranye n'imbobo nkizi. Munsokere mu nzu, mbare kabiri gatatu. Soka vuba. Soka vuba. Munsokere. We soka kudasoka. Sokera mu nzu se. Kwa kugira ngo usoke nuso. Va. We. Munsokere mu nzu. We. Kandi wapfira hano wagisenze. Kandi wapfira hano wagisenze. Kandi wapfira hano wambona. Kandi wapfira hano wagisenze. Kandi wambona. Wapfira hano. Munsokere mu nzu vuba. Nani isoni. Muzika yanjye wabimenyereje. Mbare kabiri gatatu. Mwamviriye hano. Uzanyenera. Kutagenda. Uzanyenera. Munsokere mu nzu. Mugende mwese. Nani isoni. Baby nanjye. Muzika yagenda. Nanjye.
nawe nyine ariko mubona nafite umugabo bundi n'isoni tu nundi musi nimunzongeye kungarukira mu rugo mushaka kunsenyera soka nanjye mvira ahangaha nundi munsi kandi oh my god soni muzika njye wabimenyereje nziriyangigira tu nawe uriyo mugende tu reka mubwire enjo reka mubwire uzanyenera mukeneramo ibiki ibyo byose tumaze gupanga ngenda abahungu bahungu bikigenda bazi uribuka ibintu twapanze mumbabarire akushobora genda mvira ahangaha kuki hanisoni kwimenyereza ingegera uzanyenera urumva ndagiye urumva kandi sinzabura abandi bakobwa beza bakuru genda mvira ahangaha mukeneramo ibikisi nyenera amayibobo njyewe nyenera amayibobora Sheri we Sheri Mama Bera, na n'ubu nturafata umwanzuro. Ndakwinginze pe. Umugabo wanjye ntashaka ko kubona muri rugo. Kandi urabizi nabikubwiye inshuro nyinshi. Ndakwinginze mpa amahoro, mpesha amahoro, nanjye nkina amahoro mu rugo rwanjye. Ugenda ujya gukemura ibyo mu rugo rwawe, ubishyire ku murongo. Abantu iyo bashwanye rimwe, ntago bivuga ko birangiye. Subira mu rugo, wumvikane n'umugabo wawe. Ko rwose pe, ndakwinginze. Sister reka nkubwire umwanzuro si kuba ntarafashe ariko nyine hari igihe ureba ukabona nyine ibintu biragucanga cyangwa ukabona isi irakwikaragira ariko just meza 2 days ndabona guhaye igisubizo ndabona bashije kukubisa navuye mu rugo rwawe cyane ko ntambwe yuko umugabo adakeneye abavandimwe bawe iminsi 2 gusa iminsi 2 ndayiguhaye ugerageze ukemura ibyo bibazo nawe urabizi ibibazo mfite kandi rwose sareka nkubwire kandi gato nanibagiwe ureba uyu munsi ushobora kuba musaba ubufasha ushobora kuba mbabaye naraje nkugana ngo mbere aho mama tabari cyangwa undi mubyeyi ariko duzirikana ko isi idasakaye uyu munsi yaba ari njyewe ejo akaba ari wowe rero nta kibazo amahoro yawe ndaza kuyaguha wakoze ko wanyihangana iminsi 2 umva Mama Bera ibyo nta kibazo nibingeraho nzirwariza ariko byibuza uyu mwanya ndimo mbe mfite amahoro nta kibazo ngo nibikujyaho uzirwariza sister reka nkubwire Reka tubireke kajya gute ariko uva nkubwire ubu ugomba nkubonye cyo koze umuntu abonye oya nta kibazo ubwoko buragwira ibyo nubundi utawe koko reba nk'ubu nijoro warayitariye ukubera kiri kumbabaza koko please kuva ejo nakuvuga ijoro ryose waburaye sheri wambabariye koko nukuri mbabarira
kandi unyumve pe. Ariko se uko mbona uyu munsi nta morale ufite byakugendekeye bite mwana bro? Wagira ngo si wowe mbajije. Jackie, nkubwiye agahinda mfite. Kavuye se kandi Wakumirwa. Byagenze bite? Ntuzi wa musheri wanjye. Urabara Angels? Yego. Sheri, uriya ni umuhungu tuvukana mu nda. Famiye iramuzi ni umusazi. Yaje aho nagiye kubona mbona nyikubiseho. Araza aravuga ngo inzu ngo umugabo akuzanyemo ngo irashyushye ngo ibiki, aba yiyambuye kuri uyu mupira. Usanga nyine yiyambuye umupira kuri iyi. Darling. Nako Angel. Ukwita darling. Ndoma ntakiri fiyeri yabyo. Abasazi biwanyu se baza gusarira iwanjye? Na famiye iramuzi nuko utaramenya umuryango wose. Ngo ube nawe wamumenya. Kandi nawe ndabizi ko uzamumenya. Please. Anyumvishije koko ko ibintu nkubwira ari ukuri. Umuginga ejo twarapanze ko njya kumusura. Yego. Miruka ejo wari washyushye. Urabizi nyine tu. Nyire nk'ubu inkweto zanjye nzishyira ku cyangwa ndi. Ndabizi cyane. Ariko ibintu yankoreye. Oh my god. Ndabyibuka nkumva nagira nkahita nica umuginga. Urumva neza? Byagenze biteze. Rikamunyuriremo. Byose ntago nabivuga nyine ndakunyuriramo tu. Cagagura ntajya. Nagiye amakaribu. Maze kwicara hashize umwanya mutoya. Mbona umutipe w'umuhirimbiri araje nta no gukomanga. Urumva? Umutipe niyo yanadusuhuje. Wafushye rwose ndabyumva. Banza ubyumve. Yanadusuhuje urumva? Ntago ari ugufuha. Yego. Umutipe niyo yanadusuhuje. Ngiye kumusuhuza urumva muhacense arazanga. Sinshaka akavuyo n'akajagari mu rugo rwacu. Ndabizi. Nase sheri. Ubu ko kurabona naragiye kubana nawe nje gukina. Sinkunda amarira nk'ay'ingona. Ibikomere nagize ni byinshi mu buzima. Sinyikeneye uburijyari bw'abagore bo muri iyi minsi bameze nkawe. Yasara yambara ubusa gufata. Mufatana se nawe ukuramo imyenda. Naho yaratangiye kwiyambura ukinjira niko kwikanga kubera ntago yarakuzi. Yanaje deja abaririza ngo Ntuye hehe. Yarikanze nawe imyenda ihita ivamo. Ntago yari yavuyemo please. Wabonye n'ukuri kw'Imana. Noneho sinkireba. Sheri n'ukuri nyumva. Sinkibona. Nyumva n'ukuri. Mbabarira kandi. Ahita atangira kubaza sheri wanjye. Ngwingwe ngo nwayabaza ngiye. Aravuga ngo ukunzi ko mu muryango wanyu ngo ko nta nzobe zirimo ngo Ntuye. Tangira kunkora hano. Enjo nanjye ntangira kumwataka. Ndavuga ubuziranye n'imihirimbire nk'iyi. Enjo mbonaguye mu kantu tu. Yahise abona nyine uko bigenza kabisa. Hanyuma umutipe munatangiye kuraka byatari. Urumva? Atangira no kunga ibitutsi byinshi nyine, atangiye no kunsumira. Sibyo? Twari tugiye kurwana habuze gato. Mbabarira. Amagambo menshi mfite yo kuvuga. Sheri mbabarira please. Nukuri ndakwinginze. Ndumva nta mbabazi mfite zo kukubabarira.
kubaho gutya. Kubakana nawe birutwa no kuba njyenyine. Waje mu buzima bwanjye nzi ko ari wowe ugiye kumara ibikomere. Ndabizi shari kandi nanabigusezeranyije. None nyongereye ibikomere. Shiri nawe wacetse ibitari byo. Ni ukuri yaje anyikubitaho nanjye. Rero ni ikintu kiraho cy'igisazi twamenyereye. Byarangiye nyine Angel. Ugiye gupfa umukobwa. Byarangiye Angel adukijije urumva? Noneho ahita asohora umutipe urumva? Ariko umutipe yari yanze kugenda tu. Noneho nanjye ndakwama nkajya mfata sheri wanjye. Urumva? Ariko byarangiye nyine umutipe abuze uko abigenza aragenda aravuga ngo azamwifuza. Urumva? Hashize akanya gato umutipe ataranarenga nanjye ahita nsohora Angel. Urumva? Arimo aranduka byatari urumva? Nanjye nagiye gutyo ndavuga ngo uzanyifuza. Naketse ibitari byo cyangwa nabonye ibitari byo. Ntabwo naketse narabonye. Urabona kiriya gisazi koko ari ikintu cyaza kikansuzugura. Nawe ubwawe ntabwo naba nkubahishije. Yaba wabimenyaga. Naba nkubahutse n'ukuri ntabwo nabikora. Sheri nyumva kandi mbabarira. Cyokoze nshakira miruho. Ibaza amoko. Iyo mbimenya niko ko bajya bavuga umva please bajya bavuga ngo utaye imfura tubiheko. Iyo mbimenya nari kwihanganana na mama Bella. Wirukana umugore uhekenye igufa ukaza nurimira bunguri. Ntabwo ariko bimeze n'ukuri. Uyu mugani bavuze ukuri. Cyakora yaba waruzi uburyo no kwizeraga. Yaba wamenyaga. Mbabarira n'ukuri. Hanzo ntega amatwi. Yaba waruzi imishinga nari nkufitiye. Ntabwo wazanye ziramayibobo mu rugo rwanjye. Kushira urabona nakubahuka bingana kura kubwo naza n'umuntu umeze kuriya hano mu rugo. Uriya ni musaza wanjye. Please wanyumvishije. Nyumva n'ukuri. Mfite ibimenyetso birenze kimwe. Ibihese. Kiriya nicyo nari ntegereje. Bebe nibihe bimenyetso. Baba bakunteranyijeho n'ukuri ubwo ngubwo. Uzi gahunda twari dufitanye mwana? Twikora panzi ibintu birenze urumva neza. Kwitugiye gukira umwaka kuzaba turenze. Urumva? Ubwo bukire bwanyu se butangiye kuzamo imishwano ntubukire nyabake. Ariko njye nese ntekereza yuko urumva adutendeka twese. Njye niko nabitekereje. Ariko inkondo z'iki gihe koko. Kuna yingiye gukira. Yewe Inyijeje amamodoka. Yewe nzaba mbarirwa. Imodoka arenze. Nzaba nsumva. Uzubona yambwiraga uzahano yambwiraga tuzatura. Nzaba numva ibyo. Mukinga. Yekarebye nabi nandakwica. Mfasha. Asi nusanga ari byo. Uzankorera icyo ushaka. Ubu naje kubona nawe koko. Ndakeneye kubaka. Kubwo nazana amayibobo hano mu rugo. Uriya ni musaza wanjye uzakora iperereza. Bebe nusanga nkubeshya. Uzanyirukane ndabikwemereye. Kandi abizi neza ko nakubeshya. Please. Mbabarira. Ni ukuri tuzi kandi ndagukunda. Kandi nawe urabizi naje kugira ngo twubake. Mbese tugire n'umuryango mugari. Mbabarira.
Mbere ya byose icyo ugomba kumenya, ndagukunda, ariko sinifuza guhora mu mubabaro cyangwa mu gahinda. Ngiye kwikorera iperereza ryanjye ryimbitse, ninsanga ibyo nkeka cyangwa ibyo ntekereza ari byo, uzabona igikomere ntazibagirwa, kuko kukubabarira bwo ntakoze iperereza sinabyishoboza. Keretse inema y'Imana niyo yamfasha. Nta kibazo shari, kora iperereza, ndabikwemereye. Darling, batuze ndagukunda. Nanjye ndagukunda kandi shari nyizera, naje kubaka ntabwo naje gukina, kandi naje kubaka ngukunda. Please. Thank you. Ndashaka ngo unkurikiranire buri kantu ku kandi, ubundi nkwereke ko intama zambarwa, ubundi mpangane n'uwo mukobwa. Azambwira buryo ki yabaranziye mu rugo, azambwira buryo ki ari nge nawe ninde ndayi, azambwira buryo ki ari nge nawe ninde waba aragiye agafata ku idarapo amanika. Ubundi ibyanjye ntago bikwiye kuribwa n'ingegerana n'amayobo zose ziri mu muhanda zize zibirya. Noneho nuramugabo ze mpangane nawe birabyo kuba yaransohoye mu rugo atyo. Ndashaka ngo unkurikiranire, ubundi nze mwereke yuko ntari umugore yatoraguye ku muhanda, mfite aho navuye n'amategeko andengera. Ndashaka unkurikiranire icyo kintu. Urampa iminsi ngahe? Mabuja 2 days ngenda bankwaye igisubizo, kandi ngira ngo urabizi. Tuza wamaye akazi unyizeye. Biri. Yes sir. Sinshaka ko uzaza kunkina hejuru undira amafaranga ku bintu by'ubusa, kuko nawe bitewe n'ububabare mfite n'ubusharire mfite, kuko nawe utinze ukibeshe kundira ku mafaranga gato. Do hari abakurenze, ariko menya waranyibagiwe. Okay. Ubu ngiye gufokasinga ku kazi, kandi nkwijeje ko iyo minsi 2 nkuhaye umugabo wawe. Okay, reka mbyizere. Wambwiye guhera kuri A kugera kuri Z. Ndashaka n'inyoni itambayo yose nyimenye. Humura. Imva niyo yari imbe biri munsi y'igitanda. Phone zimaze iki? Nimba ari na record turadukutera ingenda dufite, ariko nkuzanira amakuru yuzuye. Mbase ibyo nibyo nashakaga aho. Mabuja. Thank you so much. Humura. Akazi nkarimo neza kandi ngomba kugakora. Pesa ntago twavuganye. Mabuja arabura amafaranga. Miliyoni 5. Miliyoni 5 nawe ni nyinshi kandi rega tuzakurana ibintu byinshi. Ako nakano toto. Tuzakurana ibintu byinshi. Ahubwo gabanya nawe ugendereye amafaranga make, urabizi nibazo mazemo iminsi urumva ndi hanze ndizagara ntago ndi mu rugo. Miliyoni 5 se harana hagezemo nanaguha narenza yo ngako. Hariya ni kwa billionaire we ni utarunabizi. Iba ari ibibazo urimo urankiramo. Ntago ari ibibazo. Nakazi. Ngewe miliyoni 5 ntuzijya muzi. Ndaguha miliyoni 3. Akazi kagakora neza. Nyuma yaho nyamara kubona bigiye ku murongo. Nzakugenera ishimwe. Giye uragire ndihanga
urabizi aka kazi karimo risk nyinshi. nakubwiye nta kibazo reka miliyoni enye nzemye ariko uraramuka utushijeho kidogo akantu gato umbeshye ushaka kundira amafaranga. Ayiwe we mabuja ntago nagutenguha. sawa aho abagabo basezeraniye niho bahurira cyane rwose. sawa reka tuzongere tugaruka ahangaha umpa amakuru yuzuye atavangiye atariho n'akantu na kamwe gatuma ivumbi ndashaka yuzuye fu